Wayivamo ukajya hehe, man? Ariko se, man, reba nk'igihe tuba twakwicara hano kuva morning, man, nta n'akaniga karacaho wenda ngo turebe uko twagakuraho ka breakfast. Turabona umuntu azaba hate, man. Amasaha se y'iki gihe, ntabwo uzi ibyana by'inaha ngaha ko bitajya bikunda gutembera? Ariko igitembera ndabizi neza ko kizi iwabo bagituma, ntabwo rero cyagomba kugicika. Kuko se wakira ubundi turi ko ibyo byose, ubundi hari akantu witwaje se? Majagu cyangwa se rupiki kakandi Ko se gakata. Wakira ahubwo uri n'umuniga, man, kera gusa nyine niyo mpamvu nanjye nkwemera, ariko nawe utagira ngo mba nashimuka mu nawe. Wowe ntabwo urenze iyi ngiyi rero, nikuye mu Bucayina, mu Bushinwa, nta handi wakabariza. Uyu munsi wo ndi Ni kama kacu gafata ingoto n'iryinyo gakura, nta no kuvuga ahubwo. Uzi ibintu ndi gukora nzi? Noneho nihagira umutipe uca hano ngaha bwa mbere wirebera, ndabizi neza muri kano gace nta na polisi zijya zihaza, urumva, kugira ngo mwemeze none cyangwa ahita mwica. Se man, akantu uri kureba hari akari kuza, man. Eh, kariya kajama se? Ahubwo twegeye twariye wawe. Kari akajama we. Kareke kabanze kaze nyine. Ahubwo se haguruka nyine ukagereho, warumva, haguruka ukagereho. Oya, man. Ariko umuhanda uri guca hesha, umuhanda uri guca Bite byawe we? Uracyivovota, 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 uracyivovota. Ntabwo nkivovota. Uracyivovota. Uri kujya? Ndi Uri kujya kwa papa. Kwa papa bari bagutumye iki? Bari bantumyeyo inkoko. Ibyo ufite byose kuramo ushyira hano hasi. Mfitemo 200. 200 se? Ndakubwiye ko hano urabona turi inkoko twebwe. 200 atavamo ni katavamo n'agakingirizo. Nta nubwo havamo n'ifege waruntu, kuramo sha. Gira vuba warutwera. Reka mbwira vuba. Ako umuntu warushatse ko ndiba ruri kwikutinza amazi. Aho mwere. Kanyicakariza ubu. Gifite umusore usa nabi. Sekise yonyine mwa, kuramo na yanjye yose, reba no muri za migondo, zamuramo, zamuramo. Kuramo nyine. Ikigabo kingana gutya ngo kigenda na sekisa, eh? Ibintu se bibaho? Byaba hose. Ahandi gifite mwana. Washaka kuramo ayo ufite yose, kuramo. Nayo. Sikurujama rwaba ari n'ubukene, mwana. Ariko ubu nk'ibi ngibi bitaba bifitemo wenda nk'aka bitanu cyangwa akabingahe, biba bikwiriye n'inkoni warunu wabaye ukubita umuntu wa mbere warunu. Reka inyana y'imbwa igenda, washa uracyagenda gorosha he? Tonde hagire urundi ruzingo rucaho nkwereke noneho wa muswera, mwana, si kuko ari n'umukene, mwana. Nawe ariko, man, mbonye udakuyemo akasekisa gusa. Gusa man, maniga, ibyo ngibyo tube tubyihoreye, mwana, urabona. Ariko man, basi uzana nyine, fataho manze numve n'amashaba, ariko man. Iba uretse. Asa man, isa. Si buretse nyine urafataho, bro. Ese ko ubizi, urumva nabigukora, mwana? Ntabwo uzi igihe dukoranye, mwana. Eh? Ntabwo uzi igihe dukoranye. Ahubwo se, mwana, ndabona kariya kandi gasi ko ntabwo turahita tugaruka. Ekatsimbi intwaro katambona. N'urupeti runo ntabwo narwifashe. Murambaza iki? Manika amaboko wa muswera. Muriya byanyu mfite, murambaza iki? Manika amaboko cyangwa. Murambaza iki? Eh, manika amaboko wa muswera. We namanitse nawe. Saka ikigoryi, mwana, ufite imikino gahata. Ntacyo, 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 ntacyo. Ntacyo. Uracyavuga, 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 kuramo, kuramo, kuramo. Vaho ni. Nk'iki ngiki nta nubwo cyakabaye kitureba n'agasura. Utazaduteza rero. Urongera Uretse wa muswera we. Uretse wa rundi. Wowe urongera kuvuga, vana intoki, vana intoki. Cyangwa umuntu agiciriza siko nta bandi gifite, mwana. Kuko sha uru ni kuri uyu muhanda ntaducika sha. Uzongera ugaruke kuri uno muhanda. Akuma zumva, twicare hano. Noneho ndahita nica umuntu. Ndabizi we, aya masaha nibwo bikunda kuba bivuye nko guhinga, babitumye saa sita. Igihe twariye wa rundi. Fasha mwana, fasha mwana. Igihe twariye wa rundi. Ewana, twariye warungu. Igihe twariye wa rundi kugira ngo inzira irajya. Urabizi se n'ikindi, mana? Gusa mwana. Ese mwereke uriya mugani ki? Buri muntu ni Yogoye. Buri muntu ni. Ayifari yabonetse. Ayifari? Njye sinzongera kunywa ifari, nzajya nywa ka cyayi wawe. Waswera we, ntabwo uri umurara utanywa itabi. Aha, umva man, ryica mu bwonko bworo. Siko uzaba imbwa man, waba uri umuniga bwoko ki? Kano Udafata kantu kari mu akantu kazi, uzi ko kari kamukase mwana. Hano ngaha ijosi narindi ryane. Ese man, riba ratega man. Wewe ki bro, we muramba. Oya sha, oya, turashyiraho ibyuma man, ndakubaga ukuboko. Wibeshye wongere unyeganyeza bro, wibeshye wongere ukanyeganyeza bro, wibeshye ukanyeganyeza ndahita nkata. Nanjye ndi umurara man, muzankanga. Ngo nawe uri umurara? Ndi umurara. Abarara baratandukanye rero. Ndakubaga, ndakubaga petit, ndakubaga, ndakubaga we, ndakubaga petit. Yigeraho icyuma, yigeraho icyuma. Reka tugiterura, tugikubite hasi. We. Tugikubite hasi. Oya man, oya man, oya man, ni umuswera, ni umuswera. Kuramo ibyo ufite byose uyu muswera. Ntacyo bro, ntacyo. Eh, ntacyo. Eh. Ngo iki? Shaka imbwa, shaka imbwa. Eh. Shaka imbwa, shaka imbwa. Nta kintu ufite man. Irikaraga ndahita nyisoza. Ako se man, uzi kuko nta n'akantu gihagaze man? Eh? Akantu gihagaze. Iki kintu cy'amaraso man, nta n'agafone, nta n'agafone. Nuko mbona wagira ngo Eh. nuko mbona wagira ngo ni iby'i nkatwe wabona. Igikubite kigende man. Hano yanjye. Ese noneho ese nyine vi. Ariko man, sibyo? Ikeka runo rutipe ruduteye umwaka. Ruduteye n'umwaka uru nguru, ahubwo rwanakura burenze, sibyo? Ikindi kintu cyongeyeho, tube tuvuye muri ino mihanda, tumanze tujye kugabana ayo ngayo twabonye. Tujye gufata amafaranga. Aya nanjye akantu buri muntu arigura, ariko mwana, njyewe urajya gufatamo akantu urangura mwana, tugende wowe. Ubwo nyine urabizi se, ntabwo tugomba kugenda, buri wese arakize nyine, turahurira hahandi. Ngo buri wese arakize. Amva mwana, rwose usigaye narakuvumbuye kata zawe. Ese Mwana bro, kubizi niko ko njye njyaho- nzibandira, ariko nawe usigaye untenzeho mwana. Turagendana dupatike yo gutya, fata na rugi twikubitane tugabane. Ako se man, ngaho tugende nareba. Ikintu usibye ibintu burimo buriya. Cyangwa kurwanya ibintu by'amanisho wawe. Amareta. Uburyo wenda twanibira rimwe man, wenda ntituzongere no kwiba. Kuza akantu kuvuze ko ariko mwana. Twakwibira rimwe se? Oya, ariko mwana, icyongeyeho nyine sibyo, ngiye guca muri zino kata, nawe uca muri zino kata, ubwo ngubwo turahurira hahandi duhite tuyagabanya. Ngo nyine ni wanyinyi wakintu kagerayo nyine. Tujye sikuru bigoye wenda uri kwangiza inoti yose bagura amakote cyangwa usagurira abandi. Ehe, sikwa ataraza man. Ako se ubundi nk'umurara ni gute man? Ni gute iriya ji nayiha amafaranga yose? Kasha ngomba kuyikata man. Kasha aya ndayatsindira ntiwanyine ndagasa. Tujya sikuru bigoye none uri kwangiza inoti ndetse yose bagura amakote cyangwa usagurira abambaye. Intore ziri kumwe, intore bro, niba ukize na kinembiko urajinga biba bisozi cyangwa uratega umusaya bahonde. Ukoroni bwari bugoye bwaramenetse sinabuyoye uzeru waza arasesa sari ibyisi bishira bigenga. My nigga, ziko numva gutahageze man. Aha, sikubizi man. Sha, mba wewe nahageze rega, kare man. we kubera Sikubizi, man. gahunda dukorana Zino, rega. Rega man, igihe nkora imiti man. Baranyine seni. Ese wowe wabaye witonze man? Ah ah, wabaze seni mwana. Ese senyise zonyine twakoreye. Uvuze ngo iki? Ese nangahe? Sekise zonyine twambuye abantu bangahe? Wa wundi se ntabwo uzi kuko twamukubise man akagenda nta kintu aduhaye? Amafaranga make twabatse ni 4000. Zaha ni 2000, nawe usigarana 2000. Nta bintu by'imizozo. Wanyenye ndagafite Ako mwana, ujye none. umenya ko nakuruta, ntabwo wasekise, ahubwo njyewe nkatwara 4500. Ninde wayatse se? Ahubwo wakintu uretse. Ako mwana, wapi, ntabyo ikintu mwana. Nyine ibyo Manza ngibyo amafaranga arahari petit. Uretse gatoya nyine. Amafaranga arahari. Amafaranga arahari. Se wumva Ahubwo se? Reka we, reka nkukundira nicyo ngicyo. Ushaka kuzanamo ibintu by'uburyarya. Aka nta by'uburyarya man, ahubwo dore kariya kantu se ntabwo twagatsindira man. Eh. Man. Agahene man. Ako sinahangaha haracyari abantu bazirika utuntu uduhene mu gisambu, man. Kandi uri kubibona. Shakara twagashyira mu cyobo ahubwo, man, man. Man, aka ngaka turakajyana mu modoka. Ewana. Man, witonde, njyewe nkafashe. Ndabizi ko uyifashe, ariko ese subiza nyine, reka nkamutwaze, bro. Ukantwaza? Oya man, aka ngaka ni akanjye, man. Rekura, uratwara angahe? Reka basha. Aho ngaho muri iki? Hene yanjye sha. Hene yanjye.